Ryanjye ryanditswe mu gitabo. Mwami Yesu, icyo nicyo nifuza kumenya, ko hari umunsi ibitabo bizabumburwa, uhamagara amazina azaba yanditswe, ko hari umunsi ibitabo bizabumburwa, uhamagara amazina azaba yanditswe. Mbese izina ryanjye ryanditswe mu gitabo? Mwami Yesu, nifuza kubimpishurira, kugira ngo menye uko nkwiriye. Hariho abambuzi, haba abambuzi baba mu nzira y'abagenzi. Umwe bamwita Mutima Urabye. Uwo ni umujura ngo ukomeye ku bagenzi, baba bateye ubwoba. Ngo umuntu umunesha ngo ni umuntu witwa Muhabwa Buntu Bwinshi. Ariko Byiringiro na Mukristo bari kuganira, Byiringiro abwira Mukristo ati: "Ariko ndumva abo basambo rero ari abantu bafite n'intege nke." Ndaramubwira ati: "Nuko mutarahura." Aravuga ati: "Namuhabwa Buntu Bwinshi, iyo umwitegereje umubonana inkovu mu gahanga." Ati: "Kuko icyo gihe yaravuze ngo twari twihebye, tuvuze ko tutagikize." Iyo ni ijambo Pawulo yavugiye mu nyanja agiye kuburana i Roma, igihe bateraganwaga n'imiyaga n'imiraba. Ngo nubwo yari Muhabwa Buntu Bwinshi, ngo ariko nawe Mutima Urabye yigeze kumukoraho, ngo aramubwira ati: "Twari twihebye, tubonye ko tutagikize." Ngo ariko iryo joro marayika w'Umwami Imana aramusura, aravuga ati: "Aba bantu bose muri kumwe ndabaguhaye, nta n'umwe uzagira icyaba usibye imitwaro n'ibindi byo n'amato bizameneka." Soma amagambo y'Imana, igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, ibice ni 37, turahera turasoma umurongo wa 7, turasoma no mu butumwa bwiza bwa Kristo uko bwanditswe na Yohana, ibice 4, turasoma umurongo 25, turareba, turajya no mu Byahishuwe, turangiriza aho ngaho. Dusome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo aravuga ngo ni iyerekwa ry'amagufwa yumye. Umurongo wa 7 uravuga ngo: "Nuko mpanura uko nategetswe, ngihanura habaho guhinda, mbona isi itigita, amagufwa araterana, igufwa risanga irindi ryaryo." Tugarukire aho ngaho honyine. Dusome ubutumwa bwiza bwa Kristo Yesu uko bwanditswe na Yohana, ibice byaho ni 4, turasoma n'umurongo wa 21. Araze ngo: "Yesu aramusubiza ati: Mugore, nyizera, igihe kizaza ubwo bazaba batagisengera Data kuri uyu musozi cyangwa i Yerusalemu. Dore mwebweho musenga icyo mutazi, ariko twebwe dusenga ibyo tuzi, kuko gakiza kava mu Bayuda." Tujye mu Byahishuwe, umurongo wa 7. Ibyahishuwe ibice 3, umurongo wa 7, turasoma mu izina rya Yesu. Haranditse ngo: "Ihabwa akanwa, ihabwa kurwanya abera no kubanesha, ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi." Dusomye amagambo y'Imana, Ezekiyeli ahanura abitegetswe n'Uwiteka Imana. Haruguru aravuga ngo ukuboko kwiza kw'Iteka kwanjeho, aramanukana ajyana mu kibaya aho yakikije amagufwa, ngo nuko arayanyereka, kandi yari yarumye rwose. Ngo arambaza ngo: "Aya magufwa yakongera kubaho?" Ndavuga ngo: "Ni wowe ubizi." Tangira kumubwira ati: "Hanura." Naravuga ngo: "Ngihanura, mpanura uko nategetswe, ngihanura habaho guhinda." Isi iratigita. Ni ibintu bibiri: hariho guhinda, hari no gutigita kw'isi. Ngo agiye kubonabona igufwa risanze irindi gufwa ryaryo. Ni ayo magambo ushaka ko tuvugaho. Aya magufwa yaranyanyagiritse mu kibaya. Iyo umuntu yaboze agasanguka, icyo twita gusanguka, amagufwa agasandara, igufwa ry'ukuboko rishobora kuba ririyi, ukuguru kwaryo kurwo ruti rw'umugongo nako kukaba kuri kure, urubavu rumwe rukaba ruri ahandi kure, bitewe n'ukuntu yasangutse. Ashobora gusanguka, umuyaga waza akayasandaguza, inyamaswa ishobora kunyuramo, iryo ikubise umugeri ikagwa nk'iriya. Hari ikintu cyasandaguza amagufwa. Umuntu wari umwe akajya amagufwa yakanyanyagirika, ngo ku buryo nicyo cyatumye ngo Imana ibyeretse Ezekiyeli, ariko ngira n'amazi ati: "Ezekiyeli, wowe uko ubireba ubu ngubu, urabona aya magufwa yakongera akaba abantu?" Aravuga ati: "Ni wowe wabimenya, ibisi umwana w'umuntu yabibwirwa n'iki? Ibi wowe wabimenya." Aravuga ok. None aravuga ati: "Noneho hanura, ndagira ngo nkwereke uburyo ndi Imana, hanurira aya magufwa." Haleluya! Mwarimu aratubwiye ngo uwegera Imana akwiye kubanza kwizera kwiriho. Utizera ntabwo bishoboka ko yanezeza Imana. Aravuga ngo: "Hanura." Ngahanuye, habaho guhinda. Yumva guhinda. Guhinda ntabwo yarazo, yumvise guhinda mu matwi ye gusa. Ngo yarahanuye, agiye kumva yumva guhinda, guhinda, guhinda. Ngo yumva gurahinze, habayeho guhinda kwinshi. Ubwo akomeje gutega amatwi n'amaso, ngo agiye kubona abona isi iratigise. Isi arabibona ko itigise, ngo isi iratigita. Uko yari iri gutigita na kwa guhinda bifatanije, ngo abona amagufwa atangiye gukora mouvement, atangiye kwinyeganyeza. Ngo akajya abona amagufwa aranyuranamo. Aya magufwa ntabwo yari atondetse ku murongo umwe. Ngabona amagufwa atangiye kugenda anyuranamo, iryo rero akabonamo hari rimwe rirajya aha, irindi rirajya aha, irindi riramanuka, irindi rirazamuka. Ngabona amagufwa arimo aragenda, akibaza: "Ariko kubera iki?" Yawe nawe wabyibaza. Hano hari uruti rw'umugongo, hari n'amagufwa y'amaguru hariya, hari n'agahanga hariya, hari n'urubavu hariya. Ngo yajye kubona akabona ibyo bintu si byo bigiye ngo byegere uruti rw'umugongo bikore squelette, bikore icyo kintu, ahubwo akabona ukuguru kurimo kurahunga uruti rw'umugongo, kandi akajya kubona akabona hari ukundi kuguru nako guturutse hirya iriya, nako kwari hafi y'uruti rw'umugongo, ariko ntikujye kuri urwo ruti rw'umugongo. Ukabona ngo biranyuranamo, igufwa rirasanga uruti rw'umugongo, hanyuma hari ukuguru kwari kuri hafi y'uruti rw'umugongo, nako kuba kuranyeganyega kujya gushaka uruti rw'umugongo warwo ukwarwo. Ibyo bintu murabyumva? Ezekiyeli ngo ibi bintu ngarangije, ngo akajya abona nubwo biri gukora gutyo, ariko buri gufwa ryose rizi uruti rw'umugongo, rizi rihise rimenya ibyo bisangiye. Haleluya! Bimenya ibyo bisangiye, bimenya ko bisangiye. Igufwa riri ku muryango, irindi ririya, irindi ririya, irya naryo rigiye gushaka iryaryo iri Nyabugogo, irya Nyabugogo niyo riraza rishaka iryaryo i Remera. Ngo bikomeze uko nguko, bikoreye mouvement, guhinda kwaye guhinda, isi iratigita. Nagiye kubonabona byose birateranye, ariko wumva uburyo bitahiniye bugufi, ngo ukuguru kujya guhinira bugufi hafi y'uruti rw'umugongo rukwegereye. Oya, ntabwo ariko byagenze, ahubwo igufwa ryashoboraga gukora urugendo risanga iryaryo, nyamara ritaye ayandi aho ngaho. Ngabona habaye guhinda, isi iratigita. Igufwa risanga iryaryo. Buriya tugira ingorane zo kumva abantu, kumva ko ari basenga, tukagira n'amadini dusengeramo, ariko ibi bintu nayo icyatumye ibi bintu abantu batakira Kristo Yesu nk'umwami n'umukiza wabo, babimenye ati: "Genda umukristo, nzahora ndiwe mu bihe byose ngeze ku gupfa." Ngaza kera arabyitegereza, abona amagufwa yose yose, n'agashingwe n'akavungutse n'akaze gute, kakamenya aho kagenda kakiyomeka. Ngo agiye kubonabona amagufwa arateranye, ngo ariko nta mubiri n'inyama n'imitsi byari biriho. Kabaje kubireba aho biryamyeho, ngabona imitsi itangiye kwirandaho, abona inyama zitangiye kumeraho, abona byoroshwe uruhu. Ese cyaratangara cyane, avuga ati: "Rero hanurira umuyaga, hanurira n'umuyaga uzi." Ngarahanura, hanuye ngo umuyaga uturuka mu birere bine, uraza winjira muri ya mirambo, irahaguruka, ngo ihagarara ku maguru yayo. Yisomye ikomeje gusoma, ariko wakubwira ngo yiremamo inteko ndetse nyinshi. Noneho rero dusomye ubutumwa bwiza bwa Kristo Yesu uko bwanditswe na Yohana, ikiganiro Yesu yagiranye n'umugore w'Umusamariyakazi wari umumaraya. Ngo Yesu arabari bagenze n'amaguru barananirwa, abigishwa bajya gushaka ibyo kurya mu midugudu aho abantu batuye nyine bashobora kujya kugura ibyo kurya. Yesu nawe ngo ageze ku iriba, ngapfa kwicara. Ngo yicaye mu masaha sita, niko bitubwira, ngabona umugore arahuranije wenyine n'ikibindi, amanutse yirukanka, araje amugezeho, aradashye amazi. Mwambwa ati: "Wampaye amazi yo kunywa?" Ngo Abayuda rero banenaga Abasamariya cyane. Umugore aravuga ati: "Ibi ni ibiki? Simbona uri Umuyuda wowe?" Undi ati: "None se niki gituma usaba amazi kubizi mutunena? Ubitekereje ute kunsaba amazi?" Yesu aramubwira ati: "Iyaba wari uzi ugusabye amazi uwo ari we, rero nawe umusabye amazi akaguha amazi y'ubugingo, kuko aya mazi uri kuvoma ejo uzagaruka n'ejo bundi, ariko jya amazi ntanga, haleluya, uyanyoye ntiyongera kugira inyota ukundi." Mumbabarire tugendane mu byumve neza. Hari impamvu ubundi abantu bagira inyota, nuko baba bataranyoye ku mazi Yesu yabahaye. Ni ukuri, niyo mpamvu abantu baba ari abakristo ariko ukabona bafite inyota y'ibindi bintu, kandi ibyo bintu bafite inyota, Bibiliya ijambo ry'Imana ritabyemera ko umuntu w'Imana agomba kubigira, ariko ukabona bagize iyo nyota. Nuko uyu muntu nubwo asenga, nubwo afite urusengero nubwo ruzwi cyane n'abahanga bamwigisha bafite amateoloji, muri amalisansi muri teoloji n'ibindi byinshi, abantu bashobora kuvuga bakumva uri umuhanga cyane, ariko ukajya kubona ukabona ntabwo uyu muntu yashize inyota. Umugore avuga ati: "Uyu mugabo yampa amazi sinzongere kugaruka kuvoma hano." Ngo yari umumaraya, yakunda gutwara abagore, abagabo b'abandi bagore. N'uwo nguwo hari asanga yaba ari umugore, ntekereza ko atari kuza kuvoma. Aho batura umugore ntegeye hari ashobora kuba ari we natwariye umugabo akanye. Nuko ngo yasanze ari umusore, sanga ni Yesu uhicaye, aramubwira ati: "Ayo mazi se wayampaye nkanywaho?" Haba ati: "Ko naba nduhutse kuza saa sita nihisha abagore natwariye abagabo, nabigenza nte?" Aramubwira ati: "Ayo mazi ariko yaguha, genda uzane umugabo wawe, muzane mbahe amazi. Condition y'aya mazi ni kuzana umugabo wawe." Aravuga ati: "Ariko nta mugabo ngira." Arata: "Okay, mu bintu byose twavuganye ibyo byubwije ukuri." Hari abantu bajya imbere y'Imana bakavuga ibinyoma, ugasanga umuntu arimo aravuga ibintu bitamubamo. Avuga ati: "Ibyo byubwije ukuri, wari ufite abagabo batanu." Aha. N'uwo mwararanye iri joro ntabwo ari uwawe. Aravuga ati: "Ushobora kuba uri umuhanuzi." Aravuga ati: "Yewe we, ba sogokuruza bajyaga banywa amazi yo kuri iri riba, bakanateranira ahangaha, ariko uyu munsi abantu bakajya bavuga ngo badateraniye i Yerusalemu ntabwo bakwemerwa." Yesu aravuga ati: "Wa mugore w'ibyo wabiretse, reka kuzana amagambo menshi, reka kuzana amagambo menshi yo kuvuga aho usengera, reka kuzana amagambo menshi yo kuvuga ibyo ukora mu rusengero, reka kuzana amagambo menshi yo kuvuga ibyo witwa, ahubwo dore icyo ukwiriye kumenya." Haleluya! Hari ikintu ukwiriye kumenya. Ntabwo ngo ibisura birahatisha ngo banywaga kuri aya mazi, ngo ubundi ngo banasokuruza basengeraga ahangaha, ngo abandi bakajya ngo i Yerusalemu niho gusengerwa, kubera ko tutajya gusengera i Yerusalemu bakumva baratupinze. None si umuhanuzi kaje hano iwacu i Samariya, ahantu Abayuda banena kandi ari Umuyuda? Aravuga ati: "Ibyo biceceke, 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 byihorera ibyo ngibyo. Ibyo si byo byangombwa, cyangombwa ni kimwe." Aravuga ati: "Rero wa mugore we, nyizera." Haleluya! Nubwo uri umusambanyi, ufite abagabo batandatu, bari batanu wararanye ijoro rya wa gatandatu, ariko nyizera, nyizera, wanyizera, kuko igihe kiraje, kizaza, ndetse kirasohoye, kugira ngo abantu ntibazongere gusengera kuri uyu musozi wowe utangiye kuburanira yuko abantu Abayuda babapinga, kandi hano basokuruza ariho basengeraga. Ibyo binyuzemo umukato, kuko igihe kije ndetse gisohoye ubwo abantu batazongera gusengera kuri uyu musozi cyangwa i Yerusalemu, ahubwo bagiye gusengera mu rusengero rumwe ngiye kukubwira, urusengero rwitwa mu mwuka no mu kuri." Aravuga ngo: "Kuko Data uwo musenga, bene abo nibashaka ko bamusenga." Haleluya! Ariko murabyumva, igihe kiraje, kiranasohoye, uburyo hari igihe utazongera, utashobora kuzirata ngo ugende umuriro wa Pantekote, ngo dufite n'urusengero rwiza, ngo ndavuga ati: "Ariko genda n'umwadeperi iwacu muri Katolike, murabizi ko ari kiliziya imwe itunganye Katolika ikomoka ku ntumwa." Reka da, reka da, reka da! Yesu aravuga ati: "Ibyo bintu igihe kiraje ngo binyuzwemo umukato, ahubwo abasenga Data bagira urusengero rwitwa umwuka n'ukuri. Bene abo nibo Data ashaka ko bamusenga." Twasomye mu Byahishuwe, baratubwiye ngo ihabwa kurwanya abera no kubanesha, ngahabwa gutwara amoko yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amahanga byose, byose, byose. Noneho uyu Yohani wari mu byerekwa, nkabona abantu, aravuga ngo abantu bose iyo nyamaswa bazayiramya, abo mu moko yose, abo mu mahanga yose, abo mu moko yose, abo mu ndimi zose, n'ibyo rwanda ngo no mu madini yose bazayiramya. Yewe we, aravuga ati: "Ibiko bikomeye, ninde se ubu ngubu warokoka ko bagiye kuramya inyamaswa yahawe gutuka Imana, igatuka n'abo mu ijuru, ikarwanya abera ikabanesha? None abantu bose bagiye kuyiramya, abantu bose bararimbutse, abantu bose bayiherereyeho." Aravuga ati: "Ngiye kukubwira utazayiramya." Haleluya! Nanjye neje kukubwira ngo umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'Umwana w'Intama watambwe kuva isi yaremwa, ngo umuntu wese izina rye ritanditswe muri icyo gitabo azayiramya. Yaba papa, yaba musenyeri, yaba bishopu, yaba umushumba mukuru, niba izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo, nta kintu wakora ngo uzareke kuyiramya. Uzayiramya. Ibyo bakwihimbaza byose, ibyo bakwita byose, ibyo watunga byose, iyi nyamaswa yatutse Imana, iyi nyamaswa yatutse abera bo mu ijuru, igatuka ijuru, abo mu isi bose, amoko yose, amahanga yose, indimi zose, amadini yose azayiramya. Utazayiramya ni umuntu izina rye ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'Umwana w'Intama w'Imana. Haleluya! Ndashyize uwo niwe utazayiramya wenyine, uwo niwe utazayiramya gusa, wanditse mu gitabo. Mbese izina ryawe ryanditse mu gitabo? Hoziyana yarabiririmbye ngo: "Mbese izina ryanjye ryanditswe mu gitabo?" Ngo: "Mwami Yesu, ndifuza ko wabimpishurira." Mbese iri ni ijuru ryari ryasuye Yohana, riri kumubwira iby'iyi minsi tugezemo. Inyamaswa ntabwo ari ingwe, inyamaswa ntabwo ari intare, ntabwo ari imbogo, nta nubwo ari n'inzovu. Inyamaswa ni ubutegetsi. Ubu butegetsi, ubwami bwo mu isi bw'abantu bayoboye isi, abantu bose, ubwo bwami nubwo butuka Imana ngo buzaba butwaye imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose, n'abo mu isi bose bazabukurikira, bazaburamya, bazavuga. Bizaba nka kwa kundi mwene batatubwiye ngo mu kibaya bose barubaraye, hasigara abagabo batatu. Ngo icyo gihe rero n'ubundi bazayikurikira, ubwo butegetsi bazabukurikira, ubwo butegetsi bazaburamya, ubwo butegetsi bazabuhimbaza. Ngo ntawe ufite ubushobozi n'umwe n'umwe, nta muntu n'umwe ufite ubwo bushobozi bwo kugandira ubwo butegetsi, ntawe uhari. Ab'umuzungu, ab'umwirabura, ab'umuhinde, ab'umushinwa, nashaka abe Koreya ya Ruguru ifite imitwaro ihora yirata, azaburamya. Ngo umuntu wenyine, umuntu utazi gusoma no kwandika akaba yanditse mu gitabo cy'ubugingo, umuntu utazi gusoma no kwandika ariko izina rye, haleluya! Hari igihe Umwami Yesu yamuhaye ubugingo, ajya mu gitabo, arambura paji, yandikamo Sipesiyoza, aravuga ati: "Muhaye ubugingo." Uwo nguwo ashake abatazi gusoma no kwandika, yandikamo Matayo, ashake ukagira Imana we ushaka kubwira guki, uwo ntazayiramya, ntabwo bishoboka. Ari muri assurance. Haleluya! Afite assurance, ntazayiramya. Aba bahungu mwene data arimo tuganiriza, umwami yibazaga ati: "Abanyagano baje nkabakura mu bandi, nkabazamura, nkabaha igihugu, buri wese nkamuha igihugu cye mu bihugu 120 na bingahe, uko ari batatu, ubu basuzugura koko narabazamuye." Iyo umuntu yanditse mu gitabo cy'ubugingo ntacyo arebaho. Haleluya! Umuntu wanditse mu gitabo cy'ubugingo, ega kwandikwa mu gitabo ntabwo ubundi ntabwo biterwa n'ikintu icyo ari cyo cyose. Ni igikorwa ijuru rikorana nawe muri babiri mwenyine, ijuru rigakorana nawe icyo gikorwa neza. Ugenda mu rugo iwawe, ubana n'umugore wawe cyangwa ubana n'umugabo wawe, ubana n'ababyeyi, ijuru rikazana umuyoboro uturutse mu ijuru, rigakorana icyo gikorwa n'umwana wawe mu bandi 10 ufite wawe, ko ijuru rikamanuka rikamuha ubugingo, rikarambura. Mu gitabo cy'ubugingo, mu irangamimerere y'ijuru, mu bwenegihugu bw'ijuru, bakaguha ubwenegihugu, bakandikamo izina ryawe, bagafunga ijuru rikongera rigategereza. Erega no gutegereza, ijuru rikongera rigategereza mu isi yose. Undi gusenga mu bitandukanye no kwandika mu gitabo cy'ubugingo. Hahamagawe benshi, ariko hazatoranywa bake. Ibi bintu ukwiriye we wenyine ukwirwanaho, wowe wenyine, we wenyine kwirwanaho. Iyi nyamaswa ngizatitiza isi. Abafite amato mu nyanja, abafite indege mu kirere, abafite inganda zabyo, abatunzi n'abakire n'abakungujumba n'abandi bose, abahanga bafite amadigiri n'abadigiri, bazayijya inyuma, bayiramye, bayiramye. Abambaye imyenda igaragaza ko bayoboye amadini bazayiramya, abafite imisaraba ku ikoti bazayiramya. Ibyo ntibizakanga iyo nyamaswa. Abazashyiraho ingoro abashyiraho ingoro mu ijosi bazayiramya. Ushake uburi mushumba mukuru, ushake uburi uwa kiliziya, ushake uburi uw'urusengero, ushake uburi uwa caci runaka, ibyo ntacyo bizakangaho iyo nyamaswa. Uzayikubita imbere, uzayiramya. Ariko hari umuntu utazayiramya, umuntu ufite ubwenegihugu bubiri. Haleluya! Ubwenegihugu bubiri. Hari igihe erega ibintu byo mubimenya, ntabwo ibi ari ibintu by'amagambo tuba twivugira gutyo, nk'abapasiteri ngo bakunda kwigisha, ngo abantu babigisha ngo bagira amagambo. Reka da, ntabwo tugira amagambo, ni ibintu byiza bisobanuye. Nta nubwo ari n'amayobera matagatifu, ni ibintu bisobanutse Umwuka Wera yasobanuye. Nubwo ntabwo ari ibintu by'amayobera matagatifu, ni ibintu bisobanutse. Kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo, ukagendana ubwenegihugu, mfite irangamuntu yuko ndi Umunyarwanda, nkaba nanditse no mu irangamimerere, mu bitabo by'irangamimerere y'Abanyarwanda, na data na mama babizi, bajya muri kompiyuta bagakirika Majyambere Yosefu akaza, bashaka n'abana nabyaye bakahita baza birukanka, na data na mama n'ibintu byose bikaza bikiyoha imbere yawe, ati ni Majyambere Yosefu. Ariko mu ijuru naho, haleluya, ni Babaze turebe abaturage bacu bo mu isi. Erega mwabarokore mwe, mukirisitu ukijwe wanditswe mu gitabo cy'ubugingo, ntukwiriye no kubabayika rwose, ntukwiriye no kurara ushinze amavi ugaramye wibaza uko bizagenda. Ibyo si ibyawe, nyiri urugendo yaruteguye kera. Haleluya! Uyu muturage w'igihugu cy'ijuru, n'abatari bahari n'abatari bakuze icyo gihe, ko ikoranabuhanga ryabyoroheje, ntabwo mwabonye Abisiraheli ukuntu baje gutora abantu babo muri Uganda? Mwabonye operasiyo bakoze ku bantu n'abandi, abantu kuvogera ibihugu, bagacika za radare, bakaza bakagwa hariya Entebbe, bagakuramo abantu babo, bakabatwara, bakaburiza indege bakagenda. Ko ari abantu babikoze se, wibaza abamarayika bazakorera icyo abantu batuye mu isi, igihugu cyo mu ijuru? Haleluya! Mutekereza mute? Ni iki gituma muhora muhangayitse? Muhangayikishwa n'iki? Ni iki gihangayikisha? Niba wanditswe mu gitabo cy'ubugingo, uhangayikishijwe n'iki? Isha, niba abana b'abantu bashobora gukora ibyo bintu, bagafata abantu bacu, turajya kubatora, ikiguzi cyose byadusaba turagitanga, ariko abantu bacu turabazana. Mutekereza abamarayika badapfa, utarasa isasu ngo bapfe? Haleluya! Utekereza ute abaturage banditse mu irangamimerere y'ijuru, banditswe mu gitabo cy'umwana w'intama w'Imana watambwe kuva isi yaremwa, agahindukiza impapuro akavuga ati nanditsemo Yohana, muhaye ubugingo? Murumva bacecetse. Niyo mpamvu Yohana yabwiwe ngo bose bazayiramya, bose bazayiramya. Uririmbe neza uzayiramya, wigishe neza uzayiramya, niba utanditse mu gitabo cy'ubugingo. Gihamya ni ukuba wanditse mu gitabo cy'ubugingo gusa. Haleluya! Ibyo ni byo ngusabira. Ibyo ni byo ngusabira, kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo, ukacyandikwamo, izina ryawe rikandikwamo, ukagenda uri umuturage w'igihugu cy'ijuru uri mu isi. Ese wabwirwa ute? Ni iki kikwereka ko wanditse mu gitabo cy'ubugingo? Wavuga uti: "Pasiteri, ko senga, pasiteri, ko ndi umudiyakoni, nkubura ku rusengero, nigisha, nkora ibintu byose, n'umushumba wanjye ko abizi rwose ko ndi intangarugero ku rusengero." Ibyo bivuze si iki? Icyampa umushumba mukuru bita Kirisito akaba ari ukuzi yaranditsemo. Ntabwo umushumba wawe akuzi utanditse mu gitabo cy'ubugingo, wowe nawe uzamuherekeza mugiye kwiramya, wowe nawe muzajyana. Ibyo ntacyo bivuze. Muzajyana. Iyi ni inyamaswa, ni ubutegetsi bwarwanije Imana, burwanya Imana, buzarwanya Imana, ku buryo abantu bose bazabutangarira, bazavuga bati: "Ni gute se? Ninde wabuhangara?" Abantu bose batitire nibajya bagera ku muntu, umukecuru wanditswe mu gitabo cy'ubugingo, bamubwiye bati: "Ntiwayiramya sato ya ngewe ntabwo nayiramya, nanditswe." Hari imiyoboro iva mu ijuru igenda, hari imirasire. Haleluya! Hari imirasire imena ikirere ikagendana, haleluya, ikagendana n'abantu b'Imana baba mu isi. Stefano, ibyo Stefano yabyerekanye igihe yari amaze gutsinda insengero eshanu. Abantu bo mu nsengero eshanu baraje baramugota, baramubwira bati: "Kuki mukurikira umwana wo kwa Yosefu na Mariya, mukamwita Kirisito wahanuwe na ba Yesaya na ba Zakariya? Mubihehe ko mwayobye?" Stefano ngo arabigisha, ahera iriya mu itangiriro, arabazana, abageza ku munsi wo kubamba Kirisito, abibereka uburyo batagonda ijosi, uburyo ari bo barwanya ukuri, barwanya umwuka w'Imana. Ngo ijuru, haleluya, ijuru ngo rihita ripasuka, ngo bakuraho imiryango, imirasire y'ijuru iramanuka ikubita kuri Stefano mu maso, ngo bamwitegere batabaye nka marayika. Noneho, haleluya, ngo ati: "Nabaye nka marayika, abaye nka marayika, abaye nka marayika." Ngo baramugwira, aravuga ati: "Mbonye Imana yicaye, mbonye n'umwana wayo uyu ndi kubabwira ahagaze iburyo bwayo." Ngo baramugwira, ikinyameze, bamukubita amabuye, baramwica. Ngo igihe imyishori y'amaraso n'ibibuye biri kumugwa ku mutwe n'ahandi, ngo yarapfukamye, avuga ngo: "Mwami, akira umwuka wanjye, kandi aba bantu bababarire, kuko ntabwo bazi ibyo bari gukora." Uwavutse ubwa kabiri ni uko. Iyo utavutse ubwa kabiri kandi usenga, ahita bagutera amabuye, akabata: "Buretse sha, buretse muzabona Imana nsenga, buretse." Ni ukubuvuga, ni ukubuvuga: "Buretse, buretse." Ntimubibonye mwese? Umutima wawe urimo urashaka kwihorera, aho ukabinyuza ngo by'ukuntu usenga: "Buretse, buretse nzabereka, buretse Imana nkorera, buretse." Ntabwo wamushobora kumubwira ngo Imana ikubabarire, kuko igituma uri gukora ibyo ngibyo ni uko utazi Imana. Buriya nawe uzi Imana nkanjye, ibi ntiwabikora. Ahubwo iteka njya mbona abantu twajya tubabona hakurya mu gashyamba, abatogoza amabuye, akayitogoza, ataba n'abanzi banjye ntogoze. Abanzi bawe, ubundi ugira abanzi uri umukirisitu? Hari umukirisitu ugira abanzi? Ubundi Yesu yaratubwiye ngo mutegetswe kubakunda, ntabwo mutegetswe kubatogoza amabuye no gufata inkoni mu mashyamba bagenda bakubita, ngo barakubita abanzi babo, ngo n'ibibazo byabo. Ukareba abantu ukabona ufite aba ni babandi mukirisitu yabonye igihanda cyameneye amaso, bahora mu bituro, bagenda batsitara mu bituro. Iryo sengesho warisenga, iryo risengwa n'umuntu wanditswe. Yesu yagiye mu ijuru, agiye kubabwira, arababwira ngo: "Ngiye kwa Data, ari we nde? Ari we So." Abo ni abanditse mu gitabo cy'ubugingo. "Kandi ku Mana yanjye, ariyo Mana yanyu." Bamba abantu bavuga ubwa kabiri twese abizi. Ni barumuna ba Yesu. Ni bashiki ba Yesu, nta tandukaniro. Bibiliya ivuga ngo yabaye imfura mu kuzuka, ngo kugira ngo abe imfura muri bene se benshi, abe imfura muri bene se benshi, abe ariwe mutwe wabo. Ariko tuvuge, tekereza kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Haleluya! Ubu rero umuririmbyi yaririmbye ngo abera bose aho bari ngo ntibazamure amabendera, ngo icyubahiro kibe icy'Imana. Abo ni abera aho bari, abera bose aho bari, habe mu Bushinwa, habe mu Burusiya, habe mu Rwanda, habe Nyabugogo, habe Iburasirazuba, abera bose aho bari. Haleluya! Ibi bintu biraryoshye nubwo kubipuratika biba bigoye, ariko iyo wavutse ubwa kabiri, wanditse mu gitabo cy'Imana, uri umwana w'Imana, ntago bigora, ntago wirirwa uhabandika uko ari. Yesu yavuze ngo aba bantu banditse mu gitabo cy'ubugingo niba bakurubana mu nkiko, ntimuzashake ibyo mwireguza, umwuka wa so ari kumwe namwe, azatsinda abo bantu. Si mpamvu twavuga ngo ntimwirirwe mushinga inkokora n'amavi ngo muribaza ngo bizagenda bite, bizagenda bite. Tekereza kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo gusa byonyine tu, niba uhari birikora, birikora. Umuntu ufite ubutware, ufite imbunda, ashobora kukubwira ati genza gutya mu byo gusuzugura Imana, umusubiza nta utazi niba ari nawe umusubije, umwuka wa so asubiriza muri wowe. Murabizi rwose muri mwebwe harimo ababaye abasirikare, harimo na wenda n'abakiribo, ariko ntabwo imbunda murabizi iratinyitse, ariko yerekezaho amaboko bakazamura bagatudoza. Ariko umuntu wavutse ubwa kabiri, umwana w'Imana wanditse mu gitabo cy'ubugingo, uyimwerekeza ko ngo uti tuka Imana cyangwa ukora icyo gutuka Imana, usubiza uko Saduraka na Meshaki na Abedenego bavuze bati rorera kongera kuvuta buburana amasambu. Erega nanjye kubagerageza ntabwo inshuro mwarimu yabisobanuye neza, ntabwo bigeze bakoramo. Yavuze ngo nibongere bavuze amabubura, niyo Mana iri bubakize. Hanyuma tuvuze ku Mana yacu, ibyo kuvuza amabubura n'amasambu byihorere, byihorere, nta mpamvu yo kugusubiza iryo jambo, wayavuza utayavuza, Imana yacu ibasha kudukiza. Ntitwitekereze ko turi bushobora gupfukamira icyo gishushanyo, wenda ngo ugerageze wongere kutugerageza, ntabwo ibyo bishoboka. Wa muntu ubumana buzamuka mu birenge, bugatwarana, bugahitana umutima n'ubwonko, ukajya ahandi hantu, ugasubiza utitaye ku biri bukurikiraho bwa nyuma, iyo wanditse mu gitabo cy'ubugingo. Ese ni iki kibwira umuntu ko yanditse mu gitabo cy'ubugingo? Ese ubwo ko abantu bazakimenya ko banditswe mu gitabo cy'ubugingo gute? Ngiye kuvunagura, ni byinshi, reka mvunagure nkubwire igituma uzamenya ko wanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Niba utaracyandikwamo, utavuze iminsi umaze mu rusengero, ariko utaravuze n'ibihe n'ibyo bakwita, ahubwo wowe ucungane niba ijuru ryaragukoreye icyo gikorwa. Kuko Pawulo yabwiye Abaroma, arababwira ibice 11 umurongo hano ni 25, aravuga ngo reka mbamenere ibanga, ibyo ni ibintu bihishe ariko reka mbibamenere. Aravuga ngo Abisirayeli banangiwe imitima, ariko si bose, ngo kugeza ubwo umubare w'abanyamahanga batwebwe n'abandi batari Abisirayeli uzandikwa mu gitabo cy'ubugingo, ukinjira mu itorero, bikagera ku mubare ushyitse, Imana igakorotira igitabo cyayo ikakibumba, yarangiza agakiza kagasubiza mu Bisirayeli iwabo. Uyu munsi igitongwe imirongo yo mu gitabo cy'ubugingo yo kwandikamo abanyamahanga iracyahari. Umunyamahanga wese wakwifuza Imana, yaba Umunyarwanda, yaba Umushinwa, yaba Umurusiya, yaba uwo ari we wese, yaba Umunyafurika, uwo ari we wese washaka kubaha Imana, washaka kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo, washaka kureka ibyaha no kubyarwa n'amazi n'umwuka, uyu munsi imirongo iracyahari mu gitabo cy'irangamana kigomba kwandikamo ukaba umwana w'ubugingo buhoraho. Tuvuge n'impamvu zituma nibyo koko uba insengero, nubwo zanafunzwe n'izimaze gufungurwa ntabwo ari nkeya, abantu baba basenga. Nawe numvise ngo abagiye gutegereza Yesu iburasirazuba ni inshuro ya kabiri. Hari n'ubundi bigeze kujya muri 80 na kangahe, bajya ku Rusumo, bari bayobowe n'umugabo bita Munonoka wigeze guteza akavuyo muri ADEPR, yigeze kubaherekeza bajya gutegereza Yesu ku Rusumo. N'ubu numvise ngo abadive bo ku Kibuye bagiye kumutegereza, ngo baragiye muri iyi minsi, baragiye bataye abagore, bataye abana. Hari uwo barimo bavuga wataye umwana w'ukwezi, umwaka n'igice, abwira umugabo ati: "Sigara umwana wawe, ngiye kureba Imana." Buriya rero reka mbabwire baruko iri jambo njya kubabwira muryumve. Yesu agiye kuza mu isi habanje abagabo babiri. Habanza uwo bita Yuda, habanza na Tewuda. Bayobya abantu, barabakurikira rwose, ngo umwe yari afite nk'abantu 400 400. Abatambyi bakabica, bamara kubica ba bantu bayobeje bose bagatatana, bikarangira ibya Tewuda. Hakaduka Yuda, Yuda nawe abikora atyo, nawe baramwica n'abantu be baratatana. Yesu aje, buri wese akanga gusanga Yesu, akavuga ati: "Tutamera nk'abo kwa Tewuda, tutamera nk'abo kwa." Iteka Satani akunda kubanza gukora ikinyoma gisa n'icyo Imana izakora, kugira ngo n'icyo Imana kirasohora bakitirire cya kintu Satani yakoze ntikigire icyo kimara. Ibyo ngibyo twarabibonye, twarabibonye twebwe igihe twasyaga tuva muri ADEPR, turi kurwanya ibintu by'agakombe. Yesu aravuga ngo: "Mwakire igikombe musangire mwese." Bazana ibintu by'agakombe, buri wese ngo azajya amara ku gakombe ke. Tusohotse tugiye duhanga ibi ntabwo twabishobora, nabo kandi baratwirukana. Iyo batanatwemerera, iyo batatwirukana twagombaga kwigumiramo tukajya tunywesha igikombe. Igihe nari pasiteri nagombaga kujya ntanga igikombe ku bakinywesha, abanywesha udukombe nabo bakanywesha. Ubundi igihe nari navuze ngo tuzagabana, igihe nzajya ntanga igaburo ku wa gatandatu, abanywesha agakombe bajye baritanga ku cyumweru. Nibwo nibwiraga mu mutima, ariko Imana yari yarangije kuvuga ngo: "Ifunga ibintu byawe ugende." Njye ntabwo nari nzi iyo njya, nari meze nk'umuntu ugiye mu butayu uzerera, ariko nari nkurikiye Imana. Haleluya! Buriya ijwi ry'Imana ni ryiza cyane, ariko ushobora guhaza mutazi kuba pasiteri muri ADEPR ukuntu ari ibintu bikaze. Njye tuba pasiteri bakagusengera, uza amakamera yari hari i Remera basengera. Aja, uzi ba koroneri bankora mu ntoki bambwira bati: "Inshingano urahiriye zirakomeye, uzakomera uba umugabo, ntizihangana azagerageza." Ni iki cyatumye abantu batakorwa ku maso, n'abakozwe ku maso bakagira ubwoba, baravuga tutazamera nk'ukuntu twagiye igihogwe? Satani yabanje gusohora abantu bajyana igihogwe, abajyanye igihogwe bamarayo iminsi runaka, barangije wenda waba urimo nawe waragiyeyo, kandi n'ubuhanuzi bwaje bubasanga murabuzi ukuntu barangije bahita bagaruka. Urumva kugenda ukajya usohoka ukajya ku musozi, ukagaruka mu rusengero usangamo abandi bayobozi barufashe, urumva ibyo ari byo byose uzanura umwaro, sura umwaro se, uzanura umwaro. Twongere tugende ejo bundi, twongere tugaruke. Ariko icyo Satani yari yakoze kwari ukugira ngo azitire ibi, kugira ngo umuntu wese azibwira ati: "Tutamera nk'igihogwe, tutamera nk'igihogwe." Yada biriya ni Tewuda na Yuda byari byatangiye. Yesu yari agiye kuza kujyana abantu be. Nkubwire igituma umenya ko utanditse mu gitabo cy'ubugingo. Ngiye guhera hirya muri hangana nihute, ntimurambirwe, ariko ngiye kwihuta ntabwo ntinda. Dore icyo bishaka kuvuga ni iki. Ubundi Yesu yaje mu isi, ngiye kubigisha igice noneho banumva nagusobanurira ibintu ukabyumva. Yesu ntabwo mubizi, ntabwo mubizi ko Yesu yaje gutanga agakiza. Yesu yaje gutanga agakiza. Yesu icyamuzanye ni iki? Imana yaremye Adamu na Eva, irabarema ibashyira mu Edeni. Imaze kubashyira mu Edeni irababwira ngo: "Ibi byose muzarye, ariko iki ngiki ntimuzakoreho." Ku bukeye Satani araza. Aganiriza Eva, aravuga ati: "Harya ngo ibiti byose ntimwemererwa kubirya? Ntimurababwira ibyo muzi, niyo mpamvu twihuta." Aravuga ati: "Oya, oya, turabyemererwa, ahubwo kiriya nicyo tutemererwa cyo mu ngobyi hagati." Mwabize muzaba iki nimukirya? Aravuga ngo yavuze ko no gupfa tuzafate mupfa. Ati yabaye ari kubashuka se, ishaka ko mutamera nkayo. Ngo umugore yabananiye urubuto rwiza, arasimbuka, ararucekera, aramize, ahaye umugabo, arariye nawe, ibintu biraba bana bibana bibi. Satani ubwami imbaraga Adamu na Eva Imana yari yarabahaye zo gutegeka ibintu arazibambura. Batangira guhunga intare, batangira guhunga inzoka, batangira guhunga imisiramire, ubundi yarabitegeka byose ku murongo bikagenda. Bariruka, barahunga Imana, bakora muri data muba mugenda mujya guhinga ubutaka. Yewe we, abantu birapfa, ibibabi bitangira guhunguka. Ubundi nta kibabi cyahungukaga, ni urupfu. Buri ikibabi kuma kigahunguka, igikoma cy'insina kuma kigahunguka, ni urupfu nacyo. Babona ibibabi bitangiye guhunguka, abona amakoma y'insina atangiye kugwa. Adamu abona ibintu mu kanya gatoya, Kayini abakubise Abeli umuhini. Ibi byose barabibona, ibintu birababana ibibazo, ibibazo ni ibibazo. Satani arabasiribanga, bagira uko ashaka. Mu ijuru haba inama y'umwana w'intama w'Imana. Aremera, abwira se ati: "Ngiye ndamanuka nambara umubiri." Hari condition, si ukuvuga uko bigomba kugenda. Ninde ujya kuducungurira abantu bariya? Satani yamanutse tumuciye hano mu ijuru, akajya kubasiribanga, ninde wamusangayo? Abamarayika bareba hirya, ibizima hirya, abaserafi n'abakerubi bareba hirya. Umwana w'intama w'Imana arahaguruka, agatera intambwe, asanga se, ajya kwakira igitabo cyari mu kuboko kwicaye kuri ya ntebe. Ngo byavugaga iki? Kuza akabyarwa n'umugore, yari Imana, akonka amashereka, akarya, akambara, akaruha, akaba umuntu, yarangiza agakiranukira Imana 100%. Yarangiza kuyikiranukira 100%, bakamwica urupfu rw'umuntu wasuzuguye Imana 100%. Muri ba bandi basuzugura Imana, Umwuka rero ajya amusanga, yamwibutsa ko Yesu yasaba imbabazi Imana, amaraso ya Yesu akamwezaho bya byaha, uwo akandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Ariko ni Yesu rero aje, aza ari umuntu. Igihe kimwe amaze kubatizwa, ubwo ntabwo mbabwira ukuntu Herode yagiye kumwica, bakamuhungisha, bakagira ngo yaramwishe. Uwo munsi wo kubatizwa kwe, ijuru riramwerekana bwa kabiri, aravuga ngo: "Nguyu mwana wanjye nkunda cyane, nkamwishimira." Satani aravuga ati: "We, wa muntu aracyariho, wa wundi aracyariho. Nari ko namwiciye muri ba bana b'i Yerusalemu baciye ibihanga, kumva aracyariho." Umwuka Wera aramanuka, amutindaho, ahita amujyana mu butayu, amara iminsi 40 asenga, atarya, atanywa, mu butayu yo kure kure y'abantu. Ntabwo ari hirya mu gashyamba mwita mu butayu, warara inyuma y'urugo ukavuga ngo ni mu butayu. Oya, ni ubutayu bw'umusenyi, budatuyemo umuntu, butagiramo igiti. Amara iyo minsi 40, kandi muri ya minsi 40, ku munsi wa mbere w'iminsi 40, ijuru ryari ryamuhishuye, ijuru ryari ryamuvuze, ijuru ryari ryamwerekanye ngo: "Uyu mwana wanjye nkunda." Satani aravuga ati: "Urugamba ruratangiye." Yesu ngo amaze kumara iminsi 40 atarya, arasonza, Satani aramwegera: "Uri umuntu nawe. Adamu na Eva nabashutse ari abantu, icyo nabashukishije ni ibyo kurya. Nawe urashonje, ngiye kugushukisha ibyo kurya." Aravuga ati: "Ko mbona ushoje, umaze iminsi 40 utarya, kandi ukaba uri kure y'amago y'abantu, uzagerayo ute? Ejo bundi, iminsi ibanziriza iminsi, numvise uri umwana w'Imana. None fata aya mabuye uyahinduremo imitsima urye." Yumvaga agiye kumushukisha icyo yashukishije Adamu. Aravuga ngo: "Ariko handitswe ngo umuntu ntatungwa n'imitsima gusa, haleluya, ahubwo ijambo ryose riturutse mu kanwa k'Imana riramutunga." Ngahita amuvanaho, amujyana ku musozi muremure, amwereka ubwami n'ubutunzi n'icyubahiro. Arambwira ati: "Biriya narabigabanye." Yabigabanye ryari? Yabigabanye wa munsi yashukwaga Adamu na Eva. "Narabigabanye, mbigabira uwo nshaka iyo apfukamye akandamya." Yesu aramubwira ati: "Ariko handitswe ngo ujye uramya Uwiteka Imana yawe, uba ariyikorera yonyine gusa." Bari mu rugamba rwatangiye. Satani arimo aribwira ko akwiye kumunesha, nawe akamushukisha ibyo yashukishije Adamu, ko nawe ari umunyamubiri. Aravuga ati paka he, aravuga ati: "Ndumva uri umunyamwuka, uri umunyamwuka." Ngamujyana ku gasongero k'i Yerusalemu, aravuga ati. Ntuzi ko muri Zaburi ya 90 handitse ngo izagutegekera abamarayika bakuramire, udakubita ibirenge byawe ku ibuye? Simbuka, abantu bamenye ko ari wowe." Se haravuga ngo yahanditswe ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Haravuga ngo nguteze ikindi gihe. Yesu aravuga ati icyo gihe unteze nicyo nshaka, ni igihe cyo kumusaraba, ni igihe nshaka uburyo nzava mu mubiri nkagusanga ikuzimu, nkakwambura imfunguzo, nkakingurira abera, nkabatahana. Haleluya! Haravuga icyo nicyo nshaka, icyo nicyo nshaka, uwo munsi unteze niwo nshaka, niwo wanzanye. Yesu isi arayinesha. Umusore w'imyaka 33, umusore wari ukeneye gushaka, umusore wari ukeneye kuba afite inzu, umusore wari ukeneye kugira imizabibu n'imitini, umusore wari ukeneye kuba yagira ifarashi n'indogobe n'ingamiya n'inka, ngo Yesu imyaka 33 ayimara atyo. Ndetse abo mu kigero cye bagashaka bakamukubita invitation. Ibyo turabizi twese, atashye ubukwe bw'i Kana, bamukubita invitation bati uzaze, uzaze. Agiye n'abigishwa be. Ni ibintu bisebeje, ibintu by'Imana iteka iyo ubireba ubona bisuzuguritse. Iyo ubirebeye mu mubiri ubona ari ibintu bisuzuguritse. Abantu baba bashaka ibintu byo hejuru, babona Yesu aradutse n'abigishwa be n'iri jana bati dore mu kwa Yosefu warindagiye, ngo buriya ngo ni umwami, ngo ziriya ngo buriya ni ingabo ze 12. Byari ibintu ntabwo babimenye. Niba kwari ukumwemeraho, niba rwari bene wabo, niba rwari urukundo bene, ntacyo bivugaho. Ariko ngo baramutumiye, wajyayo. Ngo agezeyo inzoga zirabashirana, zirabashiranye. Ngo nyina amujyana ku ruhande, aravuga ati rega hano hantu nubwo bimeze uku nguku byabacanze, umukwe mukuru ntaravuga ijambo kandi inzoga zabashiranye. Mwaravuga ati mubyeyi, sibyo, tubigendanye duteka igihe cyanjye kitaragera. Ariko aravuga ati itegeko nashyizeho jyewe Yesu ndi mu ijuru, naravuze ngo wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka gusezeranya, ntabwo ari jye waryica. Aravuga ati, nyina aravuga ati maze rero yaramurebye mu maso, aravuga ati uyu mwana ntabwo ari bubireke tu. Aravuga ati cyangwa tegeka mu gikore. Yaribaze batamuzi, bavuga ati kwa Yosefu. Naho Mariya we yari abizi ko marayika yamubwiye ati imbaraga z'Uwiteka zizagukingiriza, uzabyara azaba umwana wisumba byose. Araje aragenda, aravuga ati mwe, ngo hari intango, ibibindi tuba aribyo dukoresha, ngo bibamo amazi. Ntabwo mujya mubona abayisilamu iyo umuntu aje mu bantu benshi cyangwa agiye gusari, uburyo bakora mu mazi bakaza bakishyira mu matwi n'ahandi? Urya n'umuhango w'Abayuda. Nabo rero kuba baje mu bukwe, hari intango buri wese agomba gukora amazi akiyeza, akabona kwinjira mu bukwe. Urabona natwe byatugezeho, unyura hariya ugakaraba. Israel agatsindwa n'Uwiteka Imana. Ibyo rero biragiye, baraza bagasanga amazi yose bagiye bayakora haracagase. Abwira abavomyi ati mujye kuvoma amazi mu gishanga hariya hepfo, muzane mwuzuze izi ntango. Ngo baruzuza, basubirayo. Niba haragiye benshi bakazana rimwe, niba haragiye basubirayo, ntumbaze. Ngo baravomye gusa, kandi aho nta robine yari, bagomba kujya mu gishanga kujya kuzana aya mazi. Baraza barayuzuza. Amazi amaze gusendera, aravuga ati ngaho nimuyadahise, muyashyire umusangwa mukuru. Abantu rero abantu inzoga zananiye kureka, bavuga ngo Yesu se ko yakoze inzoga? Ni ko Yesu yakoze inzoga, hari umusemburo yashyizemo. Yesu ahindura imihogo, wanywa amazi ugasanga aryoshye ku rusizi. Hallelujah. Ntabwo Yesu se ndakubwiye ngo yaje guhindura ibintu, Yesu yaje guhindura abantu, noneho twebwe tugahindura ibintu. Ntabwo Yesu yaje guhindura ibintu, mujye mubimenya neza. Yesu yaje guhindura. Yewe, ntabwo wambwira ngo inka yanjye ngo yacitse, ngo none ngo wayisengeye pasiteri, cyangwa njye sanzwe no kuyisengera nakumira imbwa. Inka se barayisengera? Ubundi bahasengerwa ikintu gifite ubugingo. Haleluya, murabyumva neza? Nasengera ntagorama kugira ngo inka ye ibyare neza, abana be babone amata. Ariko ntabwo nasengera inka. Hari n'abasengera imirima n'abasengera ipusi. Yesu yaje guhindura abantu, yamara guhindura abantu, abantu bakajya guhindura ibintu. Fata amazi barayadaha. Niki cyatumye uhagarariye reception, wowe wari wowe ukuriye iyi reception, bakavoma amazi ureba, bakubwira ngo daha aya mazi uyajyane mu gisharagati, mu itente, uhereze mu banyacyubahiro? Ariko bumviye Mariya ko yavuze ngo icyo ababwira cyose. Mugikore abati muyadahe, uzasubire kwa muyadahe. Barayadahada, barayajyanye ngo bahereze umusangwa mukuru, ngo yarasogongeye. Imana yanjye we! Abati ko zari zashize ra? Ngo bahaye umukwe mukuru, aravuga ati: "Ibintu bya hano ko bitandukanye. Ubundi abakwe bose ajya gusabisha babanza kuduha vino iryoshye, babona tumaze guta contrôle bakaduha izibishye, ko ntituba tukibyibuka. None mwebwe mwabajije izibishye, muherukishije iziryoshye." Kuko umurokore ukijijwe neza wanditse mu gitabo cy'ubugingo, haleluya, wajyaga avuga ati: "Sinarara ntanyoye icupa." Isha ni ukuri, ava mu rugendo akavuga ati: "Mundebere amazi." Bakaguha amazi, wayanywa we ukumva arafutse, ukajya wibaza n'uburyo abantu birirwa basaramajwe n'inzoga. Ngo banyoye amazi, ngo banyoye amazi, ngo Yesu ngo yahinduye divayi. Yahehe? Yahinduye imihogo yabo. Ntabwo ngo Yesu yahinduye amazi, yaje guhindura ibintu, yaje guhindura abantu, abantu bagahindura ibintu. Aba bose baba barimo bamwira ata byagenze bite? Bariya bandi baravuga bati: "Wa mugabo bita Yesu, wa wundi wo kwa Mariya, uzi ko ariwe waduhaye ivino zindi twanyoye bwa twese, yadutumye amazi mu gishanga, hanyuma twuzuza ibibindi, tuvuga ngo tuyadahe tuyabazanire. Ko twumvaga ari vino iryoshye." Ati: "Ni ukuri n'amazi twazanye." Avuga ati: "Wa muntu mutangire kumwitondera." Ndashaka kubwira uburyo ntacyo yari afite Yesu usibye ikanzu imwe na rugabire. Nijoro abamarayika bakaza kuyifura, igahora ikeye. Yesu uwo nguwo atanga ubugingo. Arangije arapfa, arahabwa, arazuka, ahabwa ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Twihute. Uwo nguwo rero icyo yakoreye abantu bamwakiriye ni igiki? Icyo nshaka kubwira cyatuma umenya ko wanditse mu gitabo cy'ubugingo. Ubitege amatwi ubyumve, kuko kamera zo mu ijuru zo zirarekodinga ibyo bintu byose bizaca imbere yacu. Ubitege amatwi ubyumve, ko hari igihe bizagucira urubanza kuko wabyumvise ntubyiteho. Arangije Yesu abigishwa be arababwira ngo nimugende mu mahanga yose mubwirize abari mu butumwa, uwizera mumubatize, mumwigishe kwitondera ibyo nabategetse byose, ndi kumwe namwe. Uyu munsi rero bimeze bite? Uyu munsi umuntu Yesu ahaye ubugingo, yanditse mu gitabo cy'ubugingo, akaguha ubugingo. Icya mbere aguha ubugingo, icya kabiri aguha imbaraga. Imbaraga zari zimurimo. Ntumve ko yabwiye ngo ku Mana yanjye ariyo Mana yanyu. Ni ukuvuga ngo yatwise barumuna be, ni ukuvuga ngo ibyari bimurimo biturimo. Uko yashoboraga kuba mu isi, abasore bangana bagashaka, bagahinga, bakeza, bakubaka, ukabona ntacyo bimubwiye. Ntabwo ugiye ngo ubwiye ngo ntuzubaka, ntuzanashaka, ariko ushaka kuvuga ngo uhabwa imbaraga muri wowe, imbaraga zibitse mu bantu banditswe mu gitabo cy'ubugingo, ni imbaraga zinesha iby'isi. Ntego ugutwi unyumve. Ntabwo ari agakiza abantu bimasika ngo twabonye agakiza, twarakijijwe. Oya, ahubwo ako gakiza kazana no kuvuka ubwa kabiri, ukaba umwana w'Imana, ukaba murumuna wa Yesu, ukaba mushiki wa Yesu, ugakurikizaho imbaraga zihabwa uwo muntu wanditswe mu gitabo cy'ubugingo utazaramya ya nyamaswa. Izo mbaraga zimuha ubutware, ziba zifite ni nyinshi, zinesha isi, zinesha isi. Niyo mpamvu abo mu isi bose bazamuramya, we ntamuramye. Zinesha isi gute? Isi inesha ute? Abantu baneshejwe n'isi gute? Abantu igituma utanditse mu gitabo cy'ubugingo ni uburyo isi yakunesheje, nubwo witwa umukirisitu ntabwo uri we. Ari uri murumuna wa Yesu utazaramya iyo nyamaswa, isi uba waratangiye kuyinesha. N'ubu uyinesha gute? Uzabibona. Duhere ku bintu, duhere ku mafaranga, duhere ku mafaranga, duhere ku butunzi. Abantu batanesheje isi, baba abapasitoro, baba babandi, amatitire yose, baba abakirisitu. Iyo utanditse mu gitabo Yatuzanye gusubiza abantu ubutware Satani yabamburiye muri Edeni, gusubiza umwe umuntu wa Adamu ubutware bwo kunesha iby'isi, kuko amaze kurya rwa rubuto byaramunesheje. Uwo Yesu asubije bwa butware aba afite ubutware bwo kunesha iby'isi. Icyo ari cyo kikumenyesha ngo ndi mu gitabo cy'ubugingo cyangwa ntacyo mbamo. Ibyo banyogeza, ibyo nigisha, ibyo ndirimba, ibyo uko banyita, ntago mbamo. Ute rero isi yakunesheje? Ujye umenya ngo sindi umwe. Aramunesha, amujyana mu by'umwuka, aramunesha, amutega ikindi gihe. No mu rupfu aramunesha. No mu rupfu tuzanesha. Haleluya! No mu rupfu tuzanesha. Mwabarokore mwavutse ubwa kabiri, mwigira ubwoba, tuzahamya Imana. Haleluya! Mwigira ubwoba, Imana igambiriye ko tuyerekana ku isi. Imana irabinyotewe nk'uko yari inyotewe yuko mu kibaya cy'Idura Saduraka na Meshaki na Abedenego bayerekana, umwami agaca iteka kavuga tuzayivuga nabi bazamutemagure. Icyubahiro cyayo ntabwo izagiha undi, ishimwe ryayo ntabwo yayiha ibishushanyo bibajwe. Ikeneye abantu bavutse ubwa kabiri ngo bahagurutse bazamure amabendera. Amabendera ni iki se? Niwo musaraba twemeye n'isoni zawo. Isoni zikwiye kugukora, abantu bakora bakabona murakorwa n'isoni kubw'umusaraba. Ariko Imana yo mu ijuru, haleluya, kavuga ngo abahungu barazamuye amabendera, abasore bazamuye amabendera, abakobwa bazamuye amabendera. Ariko ni gute witwa umukristo, uracuruza ubeshya, urarangura ubeshya, urasora ubeshya? Abakunda kubeshya bose umugabane wabo ni mu nyanja y'umuriro n'amazuku, nirwo rupfu rwa kabiri. Ariko iyo uririmbye abantu bavuza induru, bakavuga bati marayika hano. Iyo wigisha bavuga ati uriya waza aravuye mu ijuru. Ariko uzayiramya, kuko ikizatumye uyiramya ni ukugira ngo uzarengere ibyo ukunda. Ukunda iby'isi, nanjye nkunda ubugingo. Nanjye nzatakaza iby'isi ndengera ubugingo, nzaburengera jyewe. Isi yatigise, habayeho guhinda. Haleluya! Habayeho guhinda, habayeho gutigita ku isi. Abera, nimuzamure ayo mabendera, tugiye kwerekana Imana. Imana yanjye, tugiye kwerekana Imana. Ninde uyerekana? Ni umuntu wanesheje, ni umuntu izina ryanditse mu gitabo cy'ubugingo. Uwo ntiyita ku mazu, uwo ntiyita ku masambu, uwo ntiyita ku bucuruzi, uwo ntabyitaho. Arimo arabikora kuko abona kibikiranukamo. Umunsi bizamusaba gukiranirwa azabijugunya. Uwo yanesheje, yanesheje iby'isi. Irari abantu bagira, duhora turwana n'abakobwa ngo bashaka gusa n'abazungu. Ibyo ntibyakunesheje. Ubu se Imana iyobewe yuko yakuremye uri umwirabura? Wowe ariko urareba, ntaryo wajyamo, ntaryo wajyamo. Isi yarakunesheje, umubiri wawe warakunesheje. Akazi kanjye batagatwara, ntahomba, banyirukanye se nabigenza nte? Ibyo bintu ni ibintu bigaragaza ngo ntabwo urajya mu ijuru, ntabwo urandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Ubundi ntabwo Yesu arabumbura igitabo ubundi ngo yandikemo izina ryawe. Ntabwo bishoboka. Ikikwemera ko wanditse mu gitabo cy'ubugingo ni ukugira indangagaciro za Kristo muri wowe. Uwanesheje iby'isi akaguha ubugingo, ukaba atuye muri wowe, yaguhaye n'ubutware bwo kunesha iby'isi. Uyu munsi abantu bagiye gutakaza ibyo bitaga ubugingo ko babifite batari banabifite. Niko birivuga, iravuga ngo ufite azongererwa. Haleluya! Bagiye kudusigira impamba. Haleluya! Impamba, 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 muzizane impamba tujye ku rugamba. 300 bonyine, muzane impamba, musubire iwanyu, muzane impamba. Abera b'Imana bazamura amabendera, twerekane Imana yacu. Isi izabivuga nk'uko Saduraka na Meshaki ubu turi kubivuga imyaka ishize ari ibihumbi n'ibihumbi. Bizavugwa. Turashaka kwerekana uburyo abantu bubaha Imana. Imana yo irabinyotewe, irabinyotewe. Wabera. Haleluya! Ijambo riratubwira ngo abo mu isi bose bazayiramya, ariko umuntu wanditse mu gitabo cy'ubugingo, izina rye ryanditse mu gitabo cy'ubugingo mu ijuru, bashobora guhindura page bakagusanga kuri 33, bakahasoma Yohani, bagera kuri 35 bakahasoma Amajyambere, bagera kuri 37 bakandika Speciose. Abagabo Imana abanyotewe ngo berekane Imana. Haleluya! Hey! Isi iratigise, guhinda kwabaye ku isi. Isi yahoreye, isi yahoreye, isi yahoreye. Haleluya! Isi yahoreye, guhinda ku isi kwatigise, isi yatigise. Abera mwese abamuri mukenyere. Haleluya! Mukenyere, mukenyere, twerekane Imana yacu dutandukanye. Haleluya! Biraryoshye. Igufwa rero rigiye gusanga iryaryo, igufwa rigiye gusanga iryaryo, igufwa rigiye gusanga iryaryo. Uku guhinda, uku gutigita ku isi kugiye gutuma igufwa risanga iryaryo. Muri mwebwe hari abagiye kuzagenda mu Bayisilamu, mugasanga Abayisilamu. Hari abandi bari mu Bayisilamu bagiye kuzasanga abera b'Imana. Haleluya! Isi yatigise, isi yahize umushyitsi, guharara kwabaye. Igufwa rigiye gusanga iryaryo, igufwa rigiye gusanga iryaryo. Umupagani ukinywera inzoga, Imana ikaba yaramuhamagaye, hagiye kumva ibendera ryazamutse, avuga ati: "Saza abacu, abacu nanjye n'abasaza." Nawe uratinya kuko utigeze wandikwa mu gitabo cy'ubugingo, ari ibintu wimase gusa. Ugiye kuvuga ngo: "Ibi sinabishobora, kanigire mu bacu." Hagiye kuba muvoma, hagiye kubisikana, hagiye kunyeganyezwa. Reka mbabwire, mwa barokore mwe, habera b'Imana aho bari. Haleluya! Isi yahize umushyitsi, guharara kwabaye. Abera bose Umwuka w'Imana marabasura. Tableau ibiri imbere, buri umurokore udafite tableau hari uwambwiye ngo kuza hano ngo yumvishe ngo bitamufashije. Navuze nuba ntacyo nakubwira wowe. Niba udashobora kuza hano kumva bigufashije, ufashijwe naho wasengeraga, ndumva nta mwanya mfite wo kukwigisha, ntawo. Kandi kuko ntawo, kuko wameze nkaho ushaka kugukura mu kiburamwaka ngo ugusimbukishe ngo ugeze muri kaminuza. Ibyo se byaba? Ntabwo byaba. Maze twebwe tableau iri imbere yacu mo turasoma. Haleluya! Tableau irimo turimo turasoma ibi tableau Umwuka Wera yashyize imbere y'abakristo, uko umurongo ugomba, umurongo ngenderwaho. Haleluya! Hari ibitadukereza uvuga ngo mumenye ko hari imanza ntazongera guca, hari imanza ntazongera guca, imanza z'abapetiye abana ntazo naje ntazakuzamura nka kugeza iyo ryarese ko tableau iri imbere yacu. Umurokore Umwuka Wera amuzanira tableau, akavuga ati: "Dore mirongo ngenderwaho." Haleluya! Mirongo ngenderwaho, turagenda, ariko si ngo batazi iyo bajya. Haleluya! Abana Imana we, kuki Umwuka Wera atakwigisha? Ibi ngibi bigiye ugiye kubibona. Ejo hari uwampamagaye, arambwira ati: "Pasiteri," ati, "ko Umwuka Wera yambwiye." Yakubwiye ibiki? Yakubwiye ibiki? Ngo yambwiye ngo imbere aha ngaha ngo mwene se wundi ngo azamumenyesha izuru, ngo nk'uko twa dusimba two mu ishyamba ngo turondanisha ku mwuka watwo, ngaho kamwe kanyuza akandi karahihumuriza kakamenya ngo. Aha hanyuze mwene wacu, ngo niko Imana yambwiye, ngo niko abera bagiye kubaho. Ndavuga nti: "Nibyo, ariko uzabibwira abo yagutumyeho, ugenda bizi." Haleluya. Niko bimeze, isi iratigita. Arahanura, igufwa risanga iryaryo, igufwa rigiye gusanga iryaryo, mupagani agiye gusanga umupagani we, utitaye ku myaka wamaze witwa umurokore kandi utari we. Umunyadini agiye gusanga abanyadini bagenzi be, abafite urusengero rwitwa umwuka n'ukuri. Bene abo Data ntibashaka ko bamusenga. Abo nabo insengero zabo bazikomeyeho. Reka mbabwire mwa bakristo, Pawulo yandikiye Abakorinto urwandiko rwa mbere, ibice 15, umurongo wa 45, niho yavuze abadamu babiri. Aravuga ngo Adamu wa mbere yahindutse ubugingo buzima, naho Adamu wa kabiri yaje ari umwuka utanga ubugingo. Yarimo avuga Adamu wo mu Edeni, avuga na Kristo wanesheje Satani. Umuntu isi y'iby'isi byaramunesheje, arabibona nawe rwose, imibereho ye arabizi ko atari Imana ishaka, ariko kugira ngo yinjire muri iyo mibereho Imana ishaka byaramunaniye. Ibyo bivuga ngo nturandikwa mu gitabo. Wacyanditswe mu gitabo cy'ubugingo, nta n'uwaza kubikubwiriza. Mwuka Wera aragusanga akakubwira ngo ukurya ni bibi, uko kuntu urya ntabwo ari byo. Duhera ku meza yawe. Kuki urya usahuranwa? Kuki uhita ushyira ibiryo ku meza ukarya utabanje no gushimira Iyabiremye? Ubu ahera iyo abanza mu gitabo cy'ubugingo, aheraho ukumva wakoze icyawe, Imana we, ukanababara cyane, ukanitukana, nkaba nzongera, ukajya ubanza ugatekereza. Bigeze ku meza, ukabanza ugatekereza, ukabanza ukishyira mu murongo neza, ukabanza ugashima Imana. Kera aheraho akagera mu gitanda iwawe, akavuga ati: "Uraza ugahirima gusa, uvuye muri televiziyo, umwanya munini wahaye televiziyo, uje ibitotsi byakwishe, uhirimye ku buriri. Ubu urumva abantu babyawe ubwa kabiri wowe waba urimo?" Ugahita uvuga uti: "Mana we, nzajya mfata iminota 30 mbere yo kujya kuryama, cyangwa cumi n'ingahe, mbanze some ijambo ry'Imana, mbanze numve umutima wanjye ugarutse, senga Imana, nishimire ibyankoreye." Akamanuka akaza uko niko kubera ko wanditse mu gitabo cy'ubugingo, nuko umwuka agenda yigisha. Haleluya. Hey, akagera ku myambarire yawe: "Ariko iteka ko uba wambaye imyenda irangaza abahungura, iteka abagabo bose bumva babona ko uteye ati ibintu urabona baravutse ubwa kabiri, ko ntabwo umwana w'Imana amera gutyo, byarakunesheje." Ugahita ubinesha rero, ugahita uvuga uti: "Ndabivuye." Haleluya. Agakomeza, arakomeza, arakomeza, akaza kuri iyo misatsi yanyu yarabananiye. Ati: "Ariko ko Imana yaguhaye umusatsi uri mu nda ya mama wawe, ko utazi n'ukuntu wameze, ubu waje kuwuhindura gutya ute? Imana ntiyari kukugirira ne, ntiyari kureka uwo nguyu?" Ugahita uteza afite kuko ubu sinakosoye Imana ra. Agahita avuga: "Oh, ibi nabyo ndabiritse." Ntawe ubirejeje, ukajya muri salon bagahita bawugukuraho. Dufite abantu benshi bagiye kwiyogoshesha, salon de coiffure banga kuyibakuraho imisatsi myiza igera mu, ati: "Kuraho, niwanga ndajya iwanjye babikureho." Agakomeza akaza ati: "Ariko buriya iteka iyo uri mu kazi, kubera icyo ukorera ijisho shobuja ari akureba, ntabwo uzi ko hari undi databuja wo mu ijuru nawe uzaguhembera imirimo wakoze neza, nubwo hano baguhemba ku kwezi?" Ugahita uvuga uti: "Ukajya ukora shobuja akureba, atakureba ugakora." Ndashaka kukubwira kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo, uburyo umuntu anesha iby'isi. Ugenda unesha, unesha. Mwajya gucuruza, ariko hari ukuntu turangura dukase gutya, tugejeje gutya nibwo tubona inyungu. Akavuga ati: "Aya njyewe se nyure ku mupaka mvuge ibintu naranguje miliyoni ko nabiranguje 500,000?" Ubu se bakavuga ati: "Nutabikoreye ntabwo uzunguka." Ukavuga uti: "Yewe." Ukarangura, wagenda ugasanga wazanye waranguje miliyoni, yavuze 500, nawe wavuze miliyoni yuzuye, ugasanga yashyize. Yashyize ishati kuri 300, wowe ugasanga uri buyashyire kuri 500, agacuruza akavayo nka gatandatu utara, ukavuga uti: "Wazinguriye n'izi ngizi nkigendera." Ukavamo ukigendera, wanesheje iby'isi. Haleluya! Ngurira n'izi nigendere, mvanga nibwo butware Yesu yahaye abantu banditswe mu gitabo cy'ubugingo. Yesu yahaye ubutware, ntabwo ari ukuvuga ngo yamaye agakiza gusa, harimo n'imbaraga ziba muri wowe ze zinesha iby'isi. Burya amaze imyaka 33 yarabikandagiye, bigenda munsi y'ibirenge bye. Rugakomeza mu misoro. Nabonye bana baranaje natwe kutubarura ahangaha. Rimwe bigeze kutubarura abantu ngo umwe barurisha imibare, baraza bati: "Pasiteri, turashaka kureba ibitabo by'amaturo." Nabone mugende mubirebere hariya, ubishinzwe arabereka. Bavuga bati: "Se ntabwo se hari ahandi tujya rero tugasanga bafite igitabo turi bukontorore n'ikindi cy'itorero, ntabwo biba bihuye se?" Ati: "Ntabwo biba bihuye." Ndaguye ko naje kubeshya ahangaha sha, njye naje kubeshya mu nzu y'Imana. Ndaguye ko njye naje kubeshya mu nzu y'Imana. Njyewe ndi hano kugira ngo nzajye mu ijuru, ntabwo naje gushinga idini. Njyewe nahungishije ubugingo bwanjye, abantu bampungiyeho, turiyorganiza, twubaka inzu ngo tuzajye dusengeramo Imana. Ejo bundi tureba bati: "Turebe batwaye, tuzigendera, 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 tuzigendera." Turarufite urusengero rwitwa umwuka n'ukuri ruba muri twe. Data ntukashaka kuba musenga, twakwigendera. Ntibazereraga mu bihanamanga bambaye impuzu, intama n'izene, banyazwe byose. Abo si Abaheburayo bagenzi bacu? Imana ntiyabahakaniye ngo ntabwo bazahabwa ibyasezeranijwe tutaragerayo? Ubu ntibaturindiriye. Tubatenguhe se? Ntabwo twabatenguha. Haleluya! Ntabwo twabatenguha, tuzahasesekara. Yohani barabwiye bati: "Ni bande kandi bavuye?" Ati: "N'abavuye muri irya mibabaro, bameshe ibishura byabo, babyejesha amaraso y'Umwana w'Intama w'Imana. Niyo mpamvu bahora imbere y'Uwiteka Imana yababambyeho amahema. Ntibazongera kwicwa n'icyokere, ntabwo uzongera kwihanagura gutya ibyunzwe, wapi. Ntibazicwa n'inzara ukundi, ntibazicwa n'inyota ukundi, ahubwo Umwana w'Intama w'Imana azabuhira amazi yo ku mariba y'isoko y'ubugingo. Haleluya! Mana ya Burahamu na Isaka, kuba waravutse ntumenye Yesu ngakwandike mu gitabo cy'ubugingo, uba ahangaha uri fier. Iyo ngenda abazimu baba babizi ko ntacyo bankoraho ngewe. Mbese mu bintu bibaho bya mbere ni kuba mu Rwanda uri umurokore ukijijwe neza, ni ibintu biri fier, biranaryoha, birimo umugisha. Padiri yavuze ngo birimo n'agakiza, ni akazi ntabwo mbizi. Imana yo mu ijuru, reka babwire, ibyo niko bivuga kuvuka ubwa kabiri, ukitwa umwana w'Imana, murumuna wa Yesu, mushiki wa Yesu. Ikikubwira ko wanditse mu gitabo cy'ubugingo, utazaramya ya nyamaswa, ubwa mbere test ni uko unesha iby'isi, urya ibigabuye bitariho umwanda, umwanzi Satani ataciriyeho, atanduje, utitaye kuba mungana, urugero bagezeho, amazu bubatse n'amamodoka bafite, utitaye kuba mwiganye warushaga imibare n'ibindi, utabyitayeho, witaye ko Imana yanditse izina ryawe mu gitabo cy'ubugingo, kugira ngo utazaramya nyamaswa. Ubu butegetsi bazaburamya, bazaburamya amoko yose, indimi zose, amahanga yose, bose abo mu isi yose bazi ubyumve, ni ugukombina abo mu isi yose, ukajya usimbuka ukagwa hariya hagati, hakavamo uwanditse mu gitabo cy'ubugingo, akavuga ati: "Njye ntabwo nyiramya." Wajya hariya ukumva undi ati: "Nanjye ntabwo nyiramya." Uwa hariya n'uwa hariya, kubera ko isi yatigise, azajya yumva ati: "I Kigali barikorombereje, ibendera barizamuye." Haleluya! Ni ukuri, Umunyamerika azumva ko twazamuye ibendera rya Kristo Yesu, avuga ati: "Nimukomeresha, natwe hano twarizamuye." Bizacika, bizayoba, tuzanyeganyeza isi. Isi irimo irahinda imishyitsi, irahinda imishyitsi. Ariko harya ibimenyetso ufite, tugarukire ahangaha, ibimenyetso wowe ufite, wowe musore, we mugabo, we mukobwa, wowe mugore, ubundi ibimenyetso bikubonekaho, ari ibyo umugabo wakubonaho, ari ibyo umugore wakubonaho, ari ibyo papa na mama bakubonaho, ubundi ibimenyetso ufite, ufite indangagaciro. Za Kristo yaguhaye agakiza, aguha n'izo mbaraga ziri muri wowe zinesha iby'isi, ku buryo ibyo abandi bamaranira byanduye bituma isazi. Umwe yigeze kuririmba aravuga ngo mwiyerekwa bituma isazi, nubwo abantu baciye umubiri, ukumva rwose ntiwakoraho. Izo ndangagaciro urazifite, cyangwa uri umurokore waraneshejwe n'iby'isi? Uyu munsi bikitwa uyu munsi, aho bandika abanyamahanga hagihari, ukwiye kubwira Yesu: "Ndagira ngo unyandike mu gitabo cy'ubugingo, ntazaramya ya nyamaswa bagiye kuyiramya." Ariko ndabwira abakristo bavutse ubwa kabiri banditswe mu gitabo cy'ubugingo, ndababujije mwewe guhangayika n'umunsi n'umwe. Stefano yabonye Yesu ahagaze, iyo itorero riri mu rugamba hasi, umwami waryo aba ahagaze. Ntabwo ari ibyanyu, ibyanyu ni ugukiranuka, ibyanyu ni ukutiyandurisha iby'isi, ibyanyu ni ugukomeza izo ndangagaciro Yesu yaduhaye zo kunesha iby'isi. Umwana w'umukobwa umwe wo ku mudugudu ntashaka kubabwira, wo muri iri torero, yari afite abahungu batatu bamurambagiza, bose nta n'umwe arasubiza. Noneho igihe kimwe Imana iramusura nijoro, imusuye imwereka abahungu abatengasa atya. Abyuka avuza induru, abwira umubyeyi babana ati: "Nzengera, nzengera, napfuye, nzengera, nzengera." Uzatubaye iki? Arasa ajya mu cyumba cyamubwira ati: "Nzengera, Imana yabonye natengese abahungu, Imana yawe mbabarira, Imana imbabarire." Ese byakugendekeye biteze? Ati: "Urumva atari abahungu batatu baje kundambagiza, nta n'umwe nemerera, nari nkigenzura." Ati: "None?" Utabwira ati: "None urinda kubatendeka, barinda kukubwira kabiri gatatu, niba udakunze wamubwira uti: 'Ntabwo tuzabana.' Urinda kuki urinda bose kukubaza ari batatu?" Hano tisegera Imana, tisegera Imana, tisegera Imana. Umubyeyi amurambika ibiganza, batase imbabazi, amusegera Imana. Arangije arambwira ati: "Rero tuzasubize uzumva." Ageze iminsi arambwira ati, abwira uwo mama ati: "Naramusubije." "Wasubize uwuhe se?" Ati: "Muri ba bandi batatu rero." Ndajya kuvuga ku kantu kabajije cyane. "Muri ba bandi batatu rero narebyemo uw'umukene, niwe nasubije, ko nabonye ari we wazafasha ubugingo bwanjye kugera mu ijuru." Haleluya! Uranyumva? Harimo uw'umukene, harimo n'abakire. Uragira ngo sinavuga abakobwa ntabwo mubizi. Nawe hari abagiye mbere ya 94 bagiye gusenga ari babiri. Umwe aravuga ati, Imana aravuga ati: "Nimusabe icyo mushaka, nimusabe icyo mushaka, nabanezerere." Umwe aravuga ati: "Uwiteka," ati, "gusabye kuzagira iherezo ryiza ry'abakene, tukazabona ubugingo buhoraho." Undi ati: "Gusabye umugabo utazanyicisha inzara." Ntabwo najya gusengera umugabo utazanyicisha inzara, njyewe ndi umukobwa, najya gusengera umugabo tuzajyana mu ijuru. Aravuga ati: "Nawe yewe umukene niwe muri ba bandi batatu." Aranabamubwira ati: "Nemere wa wundi umukene, kuko nabonye ari we uzatuma ubugingo bwanjye bugera mu ijuru, tuzajyana mu ijuru." Bangahe babishobora? Ukiri kubanesheje iby'isi, kereka uwo izina rye ryanditse mu gitabo cy'ubugingo. Utajyanye n'umugabo mwivatisha. Kunesha iby'isi, Yohana yarabivuze ngo icyabyawe n'Imana cyose, bice 5 by'urwandiko rwa mbere rwa Yohana, icyabyawe n'Imana cyose, umurongo wa 4, kinesha, kinesha. Ibyo ni ijambo nabuze ukuntu mbabwira. Icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi. Yesu yabyawe n'Imana, nanjye mbyarwa n'Imana. Yesu nk'ubugingo yandika mu gitabo cy'ubugingo, izina ryanjye niho ryanditse. Indangagaciro mfite ni iza Kristo Yesu wanesheje iby'isi. Ariko uyu munsi ni kuki bikunesha? Kuba wena nijoro urabizi ko bikunesha, ariko iteka ubuvuga kuri uzajya mu ijuru ryo kwande. Ninde wajya mu ijuru gute kandi isi nayo iri gushaka abayoboke, Satani bari gushaka abayoboke, kandi ibyo yabwiye Yesu ngo pfuka ndabyo ndabiguha, nawe uri gupfuka mukamuramya akabiguha, ari dushaka. Ariko yamubwiye ngo handitswe. Biranditswe kugira ngo Uwiteka Imana yawe. Uyu munsi ntukiye gusenga Imana, reka nsenge Imana, reka ngarukire ahangaha, mfite byinshi byo kuba nababwira. Ariko ijambo ryavuze ngo iyo nyamaswa izarwanya abera, izabanesha. Ese ugira ngo kubanesha nuko bazayiramya? Ahubwo ni uko bazemera gupfa. Uriya gutyo, ariko ubundi umukristo abanesheje. Abazi bazayiramya, abaperezida bazayiramya, abami bazayiramya, abapatiri bazayiramya, abashumba bakuru bazayiramya, abahanuzi batatu mu gitabo cy'ubugingo bazayiramya. Umuntu utazayiramya wenyine ni umuntu izina rye ryanditse mu gitabo cy'ubugingo. Imana yararambuye, iyo imaze kukwandikamo bwa budangagaciro za Kristo ziraza zikiroha muri wowe. Ntushobora kurya ikitagabuye, ntushobora gukora ikinyuranye n'ubushake bw'Imana, ntiwabikora. Ariko uyu munsi ushaka no kubikora bikakunanira. Ndagira ngo uyu munsi usengere Imana, ndagira ngo uyu munsi wiyandikishe, ndagira ngo uyu munsi Imana yo mu ijuru igufashe wiyandikishe mu gitabo cy'ubugingo. Ndagira ngo uyu munsi ucike kuzaramya iyo nyamaswa. Imirasire y'ijuru izajya ikubita ku bantu bayo. Abambasaderi buzi ukuntu barwana ku baturage bari mu gihugu cyagize intambara, bakarwana mwabarokoye mwe. Abita abakirisitu bose bananiwe kunesha iby'isi, kuko iyo nyamaswa igituma muzayiramya ni uko muzamushaka kurengera ubutunzi bwanyu bwo mu isi, ni uko muzamushaka kurengera ibintu byanyu byo mu isi, muzabirengera mutakaza ubugingo. Ariko umuntu wanditse mu gitabo cy'ubugingo azatakaza iby'isi, azamukana ubugingo ku Mana. Ndagira ngo usengere Imana, ndagira ngo usengere Imana iyandikishe uyu munsi. Ndagira ngo uyandikishe mu gitabo cyo kwandikamo abanyamahanga batari Abisirayeli ku mubiri. Imirongo iracyarimo. Inyamaswa yo yaje, isi yo yatigise, isi yatigise, guhorera kwabaye. Ariko abana b'Imana banditse mu gitabo cy'ubugingo nabo Umwuka Wera barabaganiriza. Ambasaderi wacu bavuga ati: "Mwitegure, tugiye guhamya." Ndagira ngo usengere Imana. Urahari se cyangwa ntabwo uhari uyu munsi? Urumva nagusengera Imana? Imana iguhe umugisha, Imana ibahe umugisha. Ndagira ngo wiyandikishe uyu munsi. Nibyo koko, wow, uri umukristo, ariko iby'iyi isi byarakunaniye kubinesha. Icyo ni ikimenyetso kivuga ngo sinanditse mu gitabo cy'ubugingo. Ubimenye, icyo ni ikimenyetso. Ntuzajya mu gitabo cy'ubugingo wasome. Cyane amahirwe Imana yarahanyeretse, nkijijwe nararibwa n'umubatizo muri 89. Igihe kimwe ngiye ko yazi n'ibyereka ibyo ari byo. Mwami Imana, njyana nyereka aho nanditse izina Amajyambere Joseph. Iryo joro ntabwo narakangutse saa 9, sinongeye gusinzira. Narimo nkora umwiyereka imbere y'igitanda cy'iwanjye, kuko nari maze igihe kirekire nzi ko nzarimbuka, ntaza ahantu nahungira kurimbuka. Nasabaga penetensiya buri munsi, nkagera mu rugo nakoze ibyaha bintu tubyo nabwiye padiri, nkaba nzajya mu ijuru gute Mana? Ubu navukiye iki, ngiye kuzavukira kujya mu muriro utazima w'iteka, zagira ate? Bimbaho imyaka myinshi, za 82, banataniya na ba Segatashya bikibaho, babonekerwa, nkajya ndaza kudakora, abonekerwa bikanga, umutima wanjye warabyimbye. Ku itariki ya 1 z'ukwezi kwa mbere 89, Imana impa agakiza, ndayishimye. Haguruka gusengera Imana. Ntabwo wanditse mu gitabo cy'ubugingo. Ahubwo icyo nkwiriye kwifuza cya mbere ni ukumenywa na Yesu, maze akanyandika. Kumenywa n'abashumba ntacyo byamarira, kumenywa n'abakristo nabyo nta kamaro. Ahubwo icyo nkwiriye kwifuza cya mbere ni ukumenywa na Yesu, maze akanyandika. Ese izina ryanjye ryanditswe mu gitabo? Mwami Yesu, nifuza kubimpishurira, kugira ngo menye uko nkwiriye kwifata. Mwami, ejo ntazavaho nibeshye ubugingo. Ese izina Ryanjye ryanditswe mu gitabo. Mwami Yesu, nifuza kubimpishurira kugira ngo menye uko nkwiriye kwifata. Mwami, ejo ntazavaho nibeshye ubugingo. Kumenya kubwiriza ntacyo byamarira, no kuririmba neza nabyo nta kamaro. Dore ikintu nkwiriye gushaka by'ukuri ni uko izina ryanjye ryandikwa mu gitabo. No kuririmba neza nabyo nta kamaro. Dore ikintu nkwiriye gushaka by'ukuri ni uko izina ryanjye ryandikwa mu gitabo. Mbese izina ryanjye ryanditswe mu gitabo? Mwami Yesu, nifuza kubimpishurira kugira ngo menye uko nkwiriye kwifata. Mwami, ejo ntazavaho nibeshye ubugingo. Mbese izina ryanjye ryanditswe mu gitabo? Mwami Yesu, nifuza kubimpishurira kugira ngo menye uko nkwiriye kwifata.